Munsi tugeze. Ubu ngubu tugiye mu mujyi kwa Patrick, sibyo? Okay, sawa, nta Tugiye guhaha bya bintu kuko birakenerwa nijoro. Numva nguwe neza, indesho yawe, ubwiza bwawe biranzonga, nkabura uko mbivuga, naremeye. Wowe twahuye ubuzima bwanjye bugahinduka, wasizwe na Rurema, mu by'ukuri uramurika, urankunda, uca bugufi, nkwambika imiringa, wowe gisubizo wandutiye abandi bana, nzagukunda unkunda, abanzi bajye ku Boss, tujyane se? Oya, ntari se, ntacyo, tujyane, turagaruka mu munsi. Sawa. Bavuga yuko beza babyiruka mu Dore cya cyana, wallahi ngiye kugitereta noneho. Aya mahirwe mbonye, wallahi ntabwo nayasiga tu. Kiriya cyana sha nagishaka. Iki cyana ngomba kugitereta byanga byakunda. Ndakibinda sha, ndakibinda noneho sha, ndakibinda. Ariko Imana izigira neza kabisa, umva ndayibye nanjye po ya ngiye gutereta umwana. Iyi modoka ni iyanjye, ni iyanjye, ni iyanjye, ni iyanjye pe. Ngiye kumutereta. Sister, makuru? Meze neza. Aha hano nashakaga inzu hano hafi hano. Ubundi so we ntabwo tuye hano hafi? Ndatuye. Uratuye? Okay, nimba hatuye, nshaka kwimuka vuba. None se ubona ndi komisiyoneri? Ariko nyine umukobwa mwiza, ngomba kubaza nyine hano hantu nyine uburyo, uko nyine wowe ngo reka vukire hano hantu, reka vukire. Okay, hano nyine ni ahantu heza. Nyine sinzi uko nakubwira. Haratuje, mbese nta kibazo cyaho. Okay, noneho imodoka yanjye nayiguze ejo bundi, telefone Rwanda y'amatora nyiguze, ariko nshaka nyine kwimukira hano hafi hano bitewe n'akazi kanjye gatuye hano ruguru gatoya, nahimukira tu. Sha, ni ukuri ni byiza. None Ese se bakwitana? Nitwa Sikateri. Okay. Witwa nde? Izina ryiza nawe. Witwa nde wowe? Njye nitwa Queen. Queen na Keza, bien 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 bien. Sha, nawe urakabya kabisa. Uri mwiza pe, yitwa Queen. Nanjye iyi modoka yanjye nayiguze ejo bundi Rwanda y'amatoro n'akazi nari mfite ejo bundi, nshaka kuba najya hano muri Kimihurura. Yasi, ahubwo se uzanga zemeza gute umutekano wa hano kwibona? Ah, urahagije. Urahagije? Cyane. Fine. Cyane rwose. None se wampaye akanamba kawe? Namba se? Akanamba. Oya, turacyaganira n'ubundi. Cyaganira, okay. Cyane. Nta kibazo, ariko ibintu byiza kanumve hano hafi nashaka kuba, Nashaka kuba nakora ikintu bita ubundi rero, Bose, tuhageze ubu. Mbese aba bari Ahubwo ni abakozi banjye bagiye Ubu tugiye mu mujyi, koza imodoka. Tugiye ku Bajya koza kureba imodoka wa mu kinamba. Patrick, niwe tugiye kuvugana muri ino minsi kugira tupange turatunga. Okay, sawa, tugende. Sha, ni meza kabisa, ibintu ni amahoro, biragenda. Kumba hafi, nta wundi nifuza, ni wowe gusa, yeah. Ndasaba Imana. Bimeze bite se y'amafaranga y'igishoferi nyine n'uyazi nyine? Sha, muri ibi bihe natwe uko kampani ukuntu ziri gukora muri ino minsi biragenda gahoro gahoro, ariko ejo bundi bizacamo, turabizi neza. Ariko bose, ejo bundi navuye mu mujyi, eba mbona ibintu birahenda bya danger, ko ushatse bazanyongeraho nka veni kabisa ku kwezi, kuko ibintu bisigaye bihenda. Ejo bundi navuye hajya Nyabugogo mbaje uko umufuka w'umuceri ugura, nsanga ugeze kuri Tanzania, ugeze ku 30,000. Bose, ushatse bazanyongeraho. Ndi kubipanga, nibyo ndimo, ariko ntugire ikibazo, nzabigukorera kabisa. Sha, witwara neza, uri mu bakozi banjye bitwara neza. Ukuri waba ugize neza rwose, bana rero uba ufite abana bane. Nzabikora, don't worry, don't worry. Waba ukoze rwose. No problem, ibintu bizacamo, ntugire ikibazo, ibintu biracamo, ariko nta ikofi yanjye nta Urayibuze se? Cyangwa cya gitupe twasanze gihagaze ku modoka. Si byo. Umva, reka dusubire hariya, reka dusubire hariya twari turi, ashobora kuba ari uyijyanye. Reka twihute ahubwo byata. Bituma nkuratanya nibwa y'igikundiro, bituma nkuratanya nibwa y'igikundiro. Bose dore ni wari uhagaze kuri modoka bana. Oyo. Bigenze gute se? Dore ni wari uhagaze ku modoka niwe nabonye agutwarira ni witwaye kofi kabisa. You want to fight me? Sheri, bigenze gute utari abanyamagambo nawe? Yafimoya. Oya. Kisabaye kimwe gabaye iki? Umva. Muzi wo muvugana. Sanzi. Uranzi. None ntabwo ugenda hariya ku modoka ugakuramo itari ibyawe. None se kwiga amatwi none se ki? Se mwana tuntu murebe nanjye nakwiyenza uko abantu ndibahamagaye muzajya bakora. Sheri, ko bagusize hasi. Sheri, bigenze gute? Sheri, ndakwiyamye bikubarweho. Niba wayitwaye ubwawe. Nyamuneka ariko se byagenze bite? Umva ngo yibye kofi. Ako bari bafatanye. Bari bari kumusenya. Iki ni cya kirara cyanyibiye radiyo. Kisabaye. Umva bana. Kisabaye. Utonde. Amagambo makeya. Kanje nabonye. Kanje nabonye. Ariko reka mumenere iseke sha radiyo yanjye. Radiyo yanjye. Bagirana mumenere iseke. Mwitone mabwire, mwitone mabwire. Asane wa mwawe. Njyewe uyu ni boss. Uyu mutipe twaje dukora imodoka tujya. Asane sha. Ngarutse nigere ko nari Ikijumba. Oya we nibagiwe gusura ikirahure. Nje nsanga ikofi ya boss arayindetse turayibona. Tuyibuze rero ko ari wowe yarahari. Yarahari. Imodoka yo mpamvu rero aguhende ikofi yacu nari. Radiyo yanjye murabivugaho iki? Oya, kugira ngo byorohe. Kuba ari imbere y'imodoka, sibyo? Reka tubishyikirize ubuyobozi. Banda hasi reka tubanze tuhasabe. Ni radiyo yanjye. Wetoka. No, je ne sais pas. Radiyo yanjye agomba kuyiha. Ariko ikigaragara cy'uyu mugabo. Oya, radiyo yanjye arayiba. Niba ari wowe ruhande rw'imodoka. Ubwo rero niba ari we kumva ntawe. Mwe mwagera ukagera ugasanga aracyahari, sibyo? Umufashe mushyire ku buyobozi. Oya, reka mbabwire ukuntu bigenze. Oya, icara hasi. Icara hasi. Sheri, hasi. Sheri wanjye, ndagahuje. Ni mu musake. Muteye musangana, mwebwe babiri babiri. Icara hasi, icara hasi. Singiye se ma. Singiye.